Tubasuhuza kandi tubaha ikaze kuri DCNTNC aho muherereye hose no mu byo muri gukora byose bitandukanye. Tubifuriza guhirwa mu byo muri gukora bitandukanye, kandi niba aribwo bwa mbere ugeze kuri DCNTNC wakora subscribe ubundi tugakomeza tukibanira muri byose, muri update tuguha, ibyo tukugezaho byose bikakugeraho ku gihe. Tugarutse kuri Stade Amahoro, umwe mu mishinga minini igihugu gifite nk'igikorwa remezo kije guhindura isura ya siporo cyangwa se uruganda rwa siporo nyarwanda, ndetse no kuzamura gahunda ya leta cyangwa se guverinoma y'u Rwanda ifite yo guteza imbere ubukerarugendo bushingiye kuri siporo, kuko iyi stade irimo ibikorwa remezo bitandukanye byakoreshwa na discipline zitandukanye za siporo. Nubwo abenshi iyo dutekereje kuri football gusa, kuko ikibuga cya football kitezweho kujya kiberamo amarushanwa atandukanye, ariko si football gusa iri muri ino stade, kuko harimo iki kibuga cya football gishobora gukoreshwaho n'imikino ya rugby, kikaba cyaberamo amarushanwa mpuzamahanga cyangwa se amarushanwa atandukanye ya rugby, kuko standard gifite cyangwa se mizeri gifite ziri international ku buryo cyaberaho na rugby. Naho kandi aha hatukura hazengurutse ikibuga cy'umupira cyangwa se ikibuga cy'icyatsi, ho hazajya habera amarushanwa atandukanye atletisme, amarushanwa atandukanye aho twavuga nk'ibyiciro bitandukanye byo kwiruka, dore ko kwiruka haberamo amarushanwa ari mu byiciro bitandukanye bitewe n'intera. Tuvuge wenda marato bashobora kuzenguruka inshuro nyinshi, ibirometero 42, mini marato y'ibirometero 21, cyangwa se kwirukanka muri metero 100, metero 500, metero 1000. Uri kumva aho hose bishobora kubera kuri iyo tapi rouge cyangwa se hano tubona hatukura. Kandi nanone hano hatukura turi kubonamo ibice bimeze nka rectangle ariko bigera kuri bine cyangwa se bibiri bibiri. Aha ngaha rero hashobora kuberamo imikino yo gusimbuka. Gusimbuka naho hagiye haba harimo ibyiciro bitandukanye bitewe n'urwego runaka, cyangwa se hari n'indi mikino none yo muri atletisme yabaho ibyo gutera, hari ababyita ngo gutera imihunda, habamo gutera ingasire n'ibindi bitandukanye, byose bishobora kubera kuri ino tapi rouge. Hari abari batoje bati se za ekara za screen zamamaza ziba ku kibuga, ziba hasi ku kibuga, byo bimeze gute, ibyazo bigeze hehe, amakuru yabyo ni gute, cyangwa se byo bizabasha kugera muri ino stade? Bakubwira aho kuzishyiramo biri hafi, kuko ntabwo zari bushyirwemo, kandi imirimo yo gutunganya aho zigomba guterekwa, imirimo yari ikirimbanyije, ibikorwa bitandukanye byari bicyahakorerwa. Bityo rero kuziterekaho ni kimwe nka finissage cyangwa se ni ukubikora n'ubundi bintu byose byarangiye byagiye ku murongo. Rero imirimo yo kuhatunganya cyangwa se yo gutunganya aho zizajya irimo irarangira, ibikorwa bitandukanye byarimo bihakorerwa rwose birimo biva mu nzira cyangwa se birangira, kuko imirimo igeze kure, biri vuba rwose, kuko installation z'ibanze ziri kugera ku musozo, aho twavuga nka cabling cyangwa se kuyobora imigozi, insinga zizajya zifashishwa muri ibyo bikorwa bya installation zazo, ko biraraba ari ama LED cyangwa se amatara yaka, ko ziriya screen ziba zifite ama LED amurika yerekana ibyabaye, cyangwa se ibyo bashyizemo. Ibyo rero bisaba ko hamanza kuba installation z'ibanze zo kugira ngo bazabashe kubona, yaba ari umuriro, yaba ari ihuza ayo ma publicité cyangwa se urwo ruhererekane rw'amashusho, byose bigomba kuba byarangije gutunganywa mbere. Rero ibyo by'ibanze cyangwa se iyo installation z'ibanze zararangiye cyangwa se ziri kugera ku musozo. Nk'uko mubibona mu mpande y'ikibuga, kino kibuga cy'icyatsi, hari ahantu hagiye hari nabyita nk'utubox ariko dufite imigozi ituruka hasi, muri kubibona neza. Tuno tubox urabona ko harimo insinga, harimo gucomeka cyangwa se guhuza ibindi bacomekaho. Kandi si ibyo gusa, ibi ngibi rero nabyo ntibizifashishwa, kuko muri kubona biri mu mpande zitandukanye z'ikibuga, yaba ari ku mazamu cyangwa se no hirya mu rundi mu zindi mpande, urabona ko biri tayari. Kandi ikindi nanone uzengurutse ikibuga hagiye hari ama boîte cyangwa se ama box, naho hose nayakwifashishwa mu ibyo bya installation zitandukanye, bitewe n'icyo bagiye kwinstalla cyangwa se bitewe n'icyo bagiye gukora, byose biri tayari, byaratunganijwe cyangwa se biri ku murongo. Igisigaye ni ugutereka za ahantu, gutereka cyangwa se kuzana screen nyirizina, ubundi bakacomeka ibintu bikajya bikaryoha cyangwa se bigasa neza. Ikibuga nacyo, ikibuga cy'umupira nacyo kimaze gufata isura, imirongo tayari imeze neza, irasa neza. Hari ugeze kutubaza ati se ko nta mazamu abona tubona, kire ngo yasubijwe. Gusa muri video nyinshi tugeze kubereka zitandukanye mu gihe cyatambutse, twarimo tugeze kubereka uburyo bafungaga amazamu, tubereka uburyo bacukuraga cyangwa se bashyiramo yaba ari beto yo gufata amazamu kugira ngo akomere. Ibyo byarangije gukorwa cyangwa se hari ibyashyizwemo bituma ano mazamu igihe cyose bayakuramo bitewe n'ikigiye kuhabera, noneho nyuma ya event cyangwa se hajya kuberamo umupira cyangwa se bajya kuyakenera, bakaba bayazana bakayafixingamo cyangwa se bakayaterekamo kugira ngo babashe kuyakoresha. N'ano mazamu rero anytime cyangwa se igihe cyose n'ubundi avamo akurwamo, noneho mu gihe bashaka kuyasubizamo bakaza. Bakayaterekamo, bakayafungiraho rwose bikaberamo, ariko igihe cyose n'ubundi washakira wayakuramo cyangwa se ukayasubizamo. Niyo mpamvu rero n'uyu munsi mubona bayashyizeho, ariko n'ikindi gihe nanone bayakuraho bakongera bakayagarura. Indi mirimo iri kugana ku musozo, ndetse n'ibijyanye n'umutekano cyangwa se sécurité, kubungabunga umutekano biri tayari rwose, yaba ari caméra de surveillance mu bice bitandukanye bya stade ndetse n'ahandi henshi hatandukanye hose mu nguni zose zishoboka habashije gushyirwamo amakamera de surveillance. Installation yayo byo byararangiye, hasigaye kuhatunganya neza, kamera neza, akagira isura nziza, ndetse kandi n'igihe haboneka ikibazo gisaba ko habaye intabaza, byose byaratunganijwe, kuko hano hari abantu 45,000. Ukumva ni abantu benshi, hagomba kuba hari ibintu bitandukanye by'umutekano, uburyo bwo kubungabunga umutekano w'abazaba bahakoresha. Ariyo mpamvu yaba ari ibijyanye no kuzimya inkongi y'umuriro, hari ubutabazi bw'ibanze kandi n'ubundi butabazi bwose bwakenerwa. Murabona zino zimeze nk'indangururamajwi. Izi ntabwo ari indangururamajwi zajya zikoreshwa mu gihe bari kubwira abantu cyangwa se ama speech n'ibiti bitandukanye biri kubera muri stade, ahubwo izi ngizi ni izagenewe kuburira, ibyo twakwita nka alarme ziri gutabaza kugira ngo abantu babashe kubona, babashe kuba alert cyangwa se babashe gukanguka bitewe n'icyabaye, yaba ari nk'inkongi y'umuriro, mu buryo bwo gutabaza cyangwa se mu buryo bwo kuburira kugira ngo abantu bamenye ko hari ikibazo kiri kubera muri stade. None rero byinshi byarakozwe, bigaragara nuko ibintu biri kugenda bigana ku murongo. Kandi twavuze ku kibuga cyo muri stade gusa, ariko cyo muri stade imbere gusa, ariko twibuke ko n'ikibuga cy'imyitozo gihari. Kandi ikibuga cy'imyitozo tuzi uburyo cyubatse, ko cyubatswe mu buryo icy'imbere cyangwa se cyo muri stade cyubatse neza cyane, kuko ari byo FIFA cyangwa se ari standard mpuzamahanga zibisabwa kugira ngo witoreza ku kibuga cy'inyuma abashe kuba ari tayari yuko n'icy'imbere ubu standard cyangwa se ibintu byose bimeze kimwe. Ubu rero nk'uko muri kubibona, isura ni imwe, ishusho y'ikibuga irasa neza n'icy'imbere cyangwa se icyo twahoze tureba. Ari nayo mpamvu rero nk'uko twabonye ko hari tapis rouge cyangwa se aho gukorera siporo ya athlétisme inyuma muri stade imbere. Ubu rero n'ahandi inyuma naho, nk'uko muri kubona inyuma hazengurutse umukara, ngo hari tayari yo kubona noneho hagiye gukurikiraho gushyiraho couche nk'iri itukura. Ariyo mpamvu muri kubona hari ku ruhande hari imifuka, iriya mifuka irimo twa tuntu tw'umukara bavangavanga kugira ngo bagashyiramo n'iriya couleur cyangwa se iriya solution cyangwa se iriya produit y'umutuku ituma noneho ya synthétique cyangwa se ya tapis rouge ibasha kuba rouge, kuko zino rubber cyangwa se utwo tuntu tw'umukara turi kuvuga, iyo bavanzemo n'iyo solution cyangwa se n'iyo produit, bibasha gukomera, noneho bikaba igi couche kikamera nka tapis barambitse hariya kuri iriya kaburimbo turi kubona, bikabasha gukomera kandi noneho bifite isura itukura, ku buryo noneho umuntu uzahirukanka azaba atari kuvunika cyangwa se bitazamwangiza mu mavi. Iriya mifuka rero ni stock y'utwo tuntu tw'umukara bavanga n'uwo mutuku, ubundi bikaba tayari bigasa neza. Rero inshuti zacu, n'izindi updates tuzakomeza tuzibaha nk'uko bisanzwe, nk'uko dukomeza tubibaha. Wewe icyo usabwa ni ukanda subscribe niba utari wayikanda, kandi wakora like, wakoresha kuri ino video, ukabisangiza inshuti zawe, maze tukomeza tukibanira tukugezaho amakuru atandukanye. Naho utaha, bye bye, ciao ciao.